Ukina hagati mu kibuga, mukaseri. Ubwo aje kurwanira umwanya na Pasi ndetse na Dawuda, tibagiwe na Forodowari. Aya bari umwe. Bara Dawuda. Abandi ntiyabicaza. Sekiganda ari muzima. Ikibazo nabonye ni ukuri ni imvune yagiye aravunika cyane. Ari muzima ni umukinnyi mwiza, ntabwo ari umukinnyi wo kuganira urwego n'aba Forodwa n'aba Pasi. Ahubwo Dawuda ni muzima, Sekiganda ni muzima, nibajye mu kibuga, ikibuga nicyo kitazatubeshya. Aturebere amafoto ya Ronald Sekiganda umusajya. Pi yamaze kuba ibitangaza, azambara nimero 19 yamarwaga na Picu. Ronald Sekiganda. Okay. Picu ngo yazize iki yari? Picu. Arataha. Ariko Picu ahora agira ibyo azira. Oya, Aya ntabwo yari kuri Kariba muri iyi I minsi. Ahora agira ibyo azira. Kandi Ese hari umukinnyi yabanza Ariko rero bagize ukinye gutya phase retour yose. aragarurwa. Ntabwo yari ku rwego ruhambaye. Ntabwo Ntacyo. yakonvense. Hafi Mu iki? kubyoroshya biri general, reka tuvuge ko yarasoje amasezerano, batahisemo kumwongerera. Ubwaho ikibazo ni ikihe twe kubyoroshya? Mu busesenguzi mu bwabo. busesenguzi bwa Aime, ikibazo Oya, kitari gusoza ikipe ifite amasezerano. impamvu itamwongerera amasezerano. Ariko Dawuda azakina. Kuri Sekiganda ari Sekiganda. muzima, ngewe ndaha amahirwe Sekiganda ari muzima, ariko atavunitse, kuko Ibyo bya Sekiganda yaravunitse kenshi pe. simbirimo. Ibya Sekiganda simbirimo. Dawuda Ntubirimo. yaguye icyizere ate nawe sezi ishize tumubona? Avuta zanze. Iyi APR uburyo yiyubatse uyu mwaka iracyabura indi myaka 5 yo kuzagera mu matsinda. 5. Oya, ariko njye nemera ko petit à petit, gahoro gahoro. Nta gahoro gahoro muri izi transfer. None se ko ari bwo bushobozi bwayo ifite? Nta, ubu APR yabuze ubushobozi. Arano kero ari we kumuca angahe? None Si se umukinnyi mwiza dufite muri aka abo karere. baguze ushobora gusanga bajya nko muri za 700 aho gukuramo Oya, batatu nanone bazima. byarahindutse. None se urambwira ko uriya mwataka yabura nka 200? Ndetse uyu uriya wavuye Mary. Turukiya None se cyangwa ni mubi? nk'icy'itanu. Ni mubi se? Veteran Ntabwo striker. ntabwo yamerita. Ni mubi, ni Bano mwiza se? umuvetera Karenzi. Ndakubaza ikibazo cyoroshye, ni mwiza? Uyu mwataka Nahise nicyo Umunya mwemera Cote d'Ivoire. tukumbura. Ni Yego. mwiza? Ni mwiza cyane. Nakubwiye Oya, ibigwi. Oya, nta kibazo. Ni Oya. mwiza cyane Ni mwiza ahubwo. cyane. Ugendeye ku ki wamubonye akina? Kuri profile ye. Ari ibyo Ubujura bwa mbere bubaho. Ari ibyo ni n'uyu Ni mwataka. profile. Buretse. Ari ibyo na Sugira yaza akataka. Njyewe ntaramubona mu kibuga. Ntabwo Na ibyo Sugira bintu ze byo yataka. Nahise Nonsa mbazi. ngendeye kuri profile, ushobora kwiyumvise nka profile picture. Oya, byihorere. Oya, ndavuga ko iriya profile utayemera, ngo iyo wemera ni profile picture. Oya, profile ngo aho akina, aho avuye, uko yitwaye. Ese umuntu washoboye gukina ariko Ariko yashoboye National ya Kwibagirwa Cote d'Ivoire. football yacu ko Ariko se ni ryari? idakomeye ahubwo. Ko wagira ngo ni kera se? Kapsi yanyu ni ryari? Iki? Yitubwire. Ni ikipe iri y'igihugu. ryari? Ya Rezerefa? Yitubwire. Eh, Nayitubwire. Ezerefa, yirebe. Iri ryari? Si Yirebe. 2018. Nayitubwire Karenzi, ndetse n'abayizi. Oya, 18, reba. Oya. None se icyo gihe bari abatipe nabonye bakinira? 18, imyaka 7 yaba ari myinshi. Reka ntabeshye, reka ntabeshye. Imyaka 7 yaba ari myinshi. Wavuze ko ari mwiza, wavuze ko ari mwiza. Kare. Uzi ko afite cup muri 2022 Hariya yitwa kuzamuka. Dore 2018. 2018. 2018, nabyibukaga, yakoze Ni cup. caps eshanu Se Karenzi. muri Rezerefa. Nakubwiye ngo nasomye ibinyamakuru bitatu byo muri Cote d'Ivoire bavuga ngo mu myaka nk'itanu ishize niwe mukinnyi wapfubiye abanya Cote d'Ivoire bari bitezemo ibintu byinshi. Ibyo ntabwo ndabisoma. Nyikwese, nyeka nyiguhereza iyo link, sinayihaye mese. Yimpe. Reka nyikwereke. Yimpe, ariko njye ntabwo mvuga ngo umukinnyi ni mubi, umukinnyi ni mwiza, ntaramubona atangira gukina, kubera ko twabonye ingero nyinshi zirenze 10, 20 z'abakinnyi baza Urambwira bafite izo ngo profile zikomeye bakagera aha bikanga. Kandi shampiyona yacu iri mu zo hasi za mbere muri Afurika. Iyo ndi kureba izi transfer za APR, singa y'ubuyobozi, ahubwo ngaya abarangira ubuyobozi bwa APR abakinnyi. Turebe, ibigwi bye. Ibi, oya, ibigwi byihorere. Difael Jadida 2014, 2014. Ariko kuki uhera 2014? Wegewe reba ahantu ugiye guhera, wahera 2022 Oya. kuzamura. Ruberwa aramfashije hano, Arani. Ah, kandi nanjye Asa mbifite. nkubita agasomare kihuse hano. Umva kandi. Twari twicaye hano agakora rwose akegera. Nyine nta kibazo. mwihera 2010, mwe murashaka Difael Jadida 2014 na cumi na Wahereye aho yatangiye muri Cote d'Ivoire se? Eh? Kuki utayavuga yatangiye muri Difa? Oya, reka turebe. Icyo gihe rero mu cyiciro cya Kuki mbere iri guhera aho imikino yagize 9 atsinze seven ibitego nziza? 2. 9 atsinda ibitego 3. AS Ganyo muri 2017, 2018. Y'iwabo muri Cote d'Ivoire. 26. Ariko rero ntabwo ari uyu turi kuvuga, Magnifique, bataza kujya tuvuga Imikino 20, Sekiganda. uyu ni Sekiganda, imikino 26, ibitego 23. Iyo ni shampiyona muri Cote d'Ivoire. 2018 kugeza 2023 yari muri Mekeren. Rekeraho. Nibwo bimenye se? Nabizi ngo ni kera za 2000 kombi. 2023 yari muri Mekeren. 23? Yes. Ntabwo ari byo. Nibyo. Iyo Icyiciro cya mbere mu Bubiligi. Iyo Icyiciro cya tuvuga mbere mu nibyo. Bubiligi. Icyiciro cya mbere Ya mu Bubiligi, Mekeren. 2023. Oya, Uretse yarangiye gato. 2021, ahubwo aza Karenzi. gutizwa muri za Karenzi. Esperance. Yatijwe muri Esperance 2022, aragarurwa. Ariko yari agifite contrat, ariko yari agifite contrat. Gatoya. Aho nibyo. Uretse Yari afite gato. contrat ya Mekeren. Uretse Aratizwa. batagira umuntu 23. ukuyobya, uretse gato, ariko batagira umuntu ukuyobya, yagiye muri Mekelen. Mu Bubiligi, icyiciro cya mbere. Biranga, bimaze kwanga, uwari umutoza wungirije aramuranga muri Esperance de Tunis, agarurwa muri Tunisia, akina y'amezi 6, babona ko atari kuri calibre kuko Imikino bari bafite- 9 banga kwa yabatsindiye ibitego activatinga- bitatu. Banga kwa activatinga contrat ye, kuyigura nako release clause, baramwihorera, asubirayo, ajya mu byiciro bya gatatu za Turuki, ajya mu bya kabiri, amaze imyaka 2 afite ibitego bingahe? Reba mu myaka 2 ibitego biri mu maguru ye ni bingahe? Ibitego biri mu maguru ye. Ndakubwira Ashobora ngo- kuba abibikiye APR, abibikiye APR, ibyo ngibyo byihorere. Uzajya Cyakora reka statistique. nkubwire, reka nkubwire. Tujye tuvugisha Reka tureke nkubwire. kuyobya n'aya makipe. Wadusesenguriye Watara hano. Tureke kurebya n'amakipe. Twaravuze ati uteye igiceri, yego, niba uteye igiceri nta kibazo, ariko iyo usi umwataka typique Reka uje nkubwire. kuvanga arajyana APR mu matsinda. Mbonye uburyo yitwaye muri Cote d'Ivoire, shampiyona y'iwabo nayo itarenze cyane, akaba ariho yitwaye neza, aho yagiye anyura hose akaba ariyo yatsinze ibitego byinshi. Shampiyona ikomeye kuruta Cote d'Ivoire mu hano? Oya, ahubwo iri hasi, bivuze ngo azabasha kwiyintegra, abashe no kubitsinda. Aho niho ndi. Ariko kuba aka kanya atanemeza ngo APR mwarahashye, ni igikura nkota, agiye kubimariramo biki n'ibiki, tutaramubona mu kibuga, tutarabona uburyo ki shampiyona mwakira. Dore ikibazo kiba gihari uyu Ikipe munsi. ifite CAF Uyu Champions munsi, League. iyo ugiye nko muri Aho ngaho scouting ya hagiye APR, ahantu ubonamo kubeshya. Ikibazo gikomeye ni ngo gukosora amakosa ukora andi akomeye, ahubwo niko mba mbibona. Impamvu Gukosora ni iyi. amakosa uyakosoza ayandi. Uyakosoza andi. Ugize gutya muri retour uzanye Omedi, uzanye Kiwanuka. Kiwanuka. Aho ubakuye sibyo, urabona ko n'undi nta musaruro munini byakumariye. Uzanyemo Sekiganda, sibyo? Urebe nk'amasoko yaba ari uko wazanye Traore, nako Watara, sorry, Watara wari uteye nk'igiceri, yego biragukundiye muri shampiyona, ariko twibuke ko Watara nta handi hantu, nta yindi mikino nyafurika imboni nako aho gupimira Watara ni muri iyi mikino nyafurika, kuko ntuzambwira ngo APR yasezeye muri phase ibanza cyangwa iya kabiri, umbwire ngo uwo Watara hari icyo azaba akumariye ikindi, kuko n'abari bahari mu myaka 6, 7 batwaraga ibikombe. Asigaye n'ubundi akina shampiyona n'ubundi Sibyo? batwara umusubirizo. Iby'abakinnyi mujye mubyihorera. Buriya aze ndeba rafiki yangu Mucyo Anta. Buriya ibintu by'umupira nyine ni risque, ni risque. Uyu munsi hype uriya mukinnyi afite, twese turamuririmba, turagendera nyine kuri profile ye, ku byo aherutse gukora uriya mukongomani, ariko Imana imufashe nyine. Shadrake. Aha. Imana imufashe bizanagende neza mu kibuga, kuko iyo bitagenze neza mu kibuga hano mu Rwanda duhera ku wamuzanye. Niko bigenda. Niko bigenda. Ubu Anta Ema aherutse kumbwira ati sinzaba umu agent, sinzazana umukinnyi, ikipe ngo nyizane umukinnyi bitazapfa. Ariko yapfuye, sinakubwiye. Nyine ubu Nta kipe nzarangira umukinnyi. Oya, Ariko Anta nanone iyo bikunze, oya, Anta iyo agenda bikunze. abyemera uyu munsi. Akazi, we yabaye umu agent by professional, ntago akiri mu ndorerwamo y'umunyamakuru, ni umu agent de Ni umu agent de joueur, njye nanabikunda. Ariko uzi noneho Nyine ukuntu iyo byanze. bagukukinga, ko dukukinga abantu natwe cyane. Noneho iyo byanze, ukuntu bagukukinga. Ariko ubu amanota arayafite yose. Oya, ndi kuvuga iyo byanze. Iyo byanze. Reka dureke kureba muri negativity Oya. uyu munsi. So far warakubwira So far, Endi positive, ariko waravuga ati ndakubwira APR nti nayihangiye abakinnyi, banga kubafata. Nyuma y'igihe None ubu Kandi babaye abagiye inyenyeri. Bugesera babaye top scorer. Karenzi.